Namunsi kiza kuri mwese mukurikiye BTN TV no mwanya makuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku nyungu z'ingenzi zikurikira. Ibiro bya Minisitiri w'Ubwongereza byatangaje ko mu biganiro umuyobozi yarutse kugirana na Perezida Paul Kagame bagarutse ku kibazo cy'abimukira cyugarije isi. Naho ubuyobozi bw'inzego z'ibanze mu murenge wa Cyabingo bwagaragaje ko umuturage witwa Flavier wavugaga ko yishingwe akaba arwariye mu kigo nderabuzima yabeshyaga ko yishiyo nyamaswa basanze ngo ari inturo atari ingwe. Naho makuru yacu turaza no kwerekeza hanze y'u Rwanda. Reka tuwe kaze makuru yacu ku buryo burambuye mbyo kugezwaho nanjye Maripone Nkurutse na Eve Iradukunda ugiye kumfasha kugira ngo amakuru abagereho gatanu kuri gatanu. Mbibutsa ko amakuru ushobora no kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu. Amakuru yacu ku buryo burambuye reka tuyahere ku biro bya Minisitiri w'Ubwongereza Starmer byatangaje ko mu biganiro uyu muyobozi aherutse kugirana na Perezida Paul Kagame bagarutse ku kibazo cy'abimukira cyugarije isi. Niro Perezida Kagame na Minisitiri w'Intebe bagiranye kwa 27 Nyakanga 2024 aho bari bahuriye i Paris mu Bufaransa mu muhango wo gutangiza imikino ya Olympique. Muri ibiganiro Minisitiri w'Intebe Starmer yabanje gushima Perezida Kagame ku ntsinzi aherutse kwegukana mu matora y'umukuru w'igihugu mu Rwanda. Ibiganiro byabo bikomereza ku bibazo byugarije isi birimo n'imihindagurikire y'ibihe n'ibindi. Indi ngingo baganiriyeho nijyanye n'ikibazo cy'abimukira aho ibiro bya Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza byatangaje ko abayobozi bombi bemeranyije ko ari ikibazo cyugarije isi. Baganira ku ntego bahuriyeho yo gukomeza gukorana mu gukemura ikibazo cy'abimukira. Ibiganiro byabayeho nyuma y'igihe gito Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza atangaje ko ahagaritse ubufatanye igihugu cye cyari gifitanye n'u Rwanda mu bijyanye no gukemura ikibazo cy'abimukira. Aho muri 2022 yari ubwo u Rwanda n'Ubwongereza byasinye amasezerano yo kurwoherezamo abimukira babwinjiramo binjira mu Bwongereza mu buryo butemewe n'amategeko hakoreshejwe ubwato butoya. Uretse ibijyanye n'abimukira n'imihindagurikire y'ibihe, aba bayobozi bombi biyemeje kuzamura umubano w'u Rwanda n'Ubwongereza ukagera ku rundi rwego. Bashimangira ko nta kabuza ubufatanye mu nzego zitandukanye bugomba gukomeza guhabwa ingufu. Naho murenge wa Kazo umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 18 y'amavuko arasaba ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma nyuma ngo yo kubura ubushobozi bwo kuba yabasha kwishyurira ishuri kugira ngo babashe kuba bamufasha abashe gukomeza umwuga yari yatangiye w'ubudozi. Gatera Alphonse Mukankuranga Drosera hano umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 18 y'ubukure aturi mu mudugudu wa Mpanduru akagari ka Karama umurenge wa Kazo mu karere ka Ngoma aravuga ko yavuye mu ishuri ageze mu mwaka wa gatandatu ngo bitewe n'ubuzima bugoye umuryango we warurimo. Aho ngo yahise ajya kugerageza amasomo y'ubumenyi ngiro aho ngo yize kudodesha imashini ngo mu rwego rwo kugira ngo arebe ko yarengera umuryango we. Ariko ngo n'ubundi kubura mikoro byarakomeje ntiyiga neza, aha arasaba ubufasha ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma kugira ngo ajye kunoza neza amasomo ye y'ubumenyi ngiro yo kudodesha imashini kugira ngo arengere umuryango we. Nge narize ngira mu wa gatandatu ntago nabonye ubushobozi bwo gukomeza kwiga imibereho yari mibi mu rugo. Nta kuntu twari twishoboye kuvuga ngo imibereho yo mu rugo yari mibi, kandi icyo gihe twigaga dutaha mu rugo bikaba ikibazo, inifomo zikaba ikibazo, nta kintu tubona turi burye. Ukagera mu rugo bikaba ngombwa ko ari jye nabonaga n'akazi nkajya kwiyigira kwigabiza kuba ikibazo nyine nshyigikiye mbivamo. Nge nize imyuga ariko ntago nize ngo metirize, ariko n'igikoresho ndagifite naba nasabaga ko bibaye byiza bamfasha nkongera mwiga. Ubu ibyo uzi gukora ni ibiki mu byo wize? Kudoda. Modeli zimeze zite? Modeli twize ntago zijyanye n'uko umuntu yakwizera akaguha umwenda ukawukora nyine ngo ubone ko ari byiza, ariko mu byo twize nabyo hari icyo washobora gukora ubundi umuntu akakiguhera amanota. Ubu nk'ikintu nk'umwenda washobora kudoda kano kanya ni uwuhe? Ijipo ya foronzi na duruwate, wenda n'ikabutura abanyeshuri. Icyo namusabira nk'ubufasha
imashini yo bari bayimuhaye ariko mu kuyimuha ntago aramenya kuyikoresha ntago azi kudoda kugeza ubu nta n'umuntu wamuhekiraga namusabira nk'amahugurwa agasubira kwiga kugira ngo byibuze azabashe kuba yatera ikiraka akaba yatunga ababyeyi n'uwo mwana wa mukuru ahawe imashini uriya muryango wamera neza kuko yabasha kudoda akakora ikiraka akabona amafaranga umuryango ukamera neza jya tubwiye ko imashini ayifite ahubwo ntayo mbonye mu nzu yabibahehe imashini kubera inzu ntoya ashobora kuba yarayibikije ntabwo iba muri iriya nzu namusabira ubuvugizi bwo kugira ngo abashe kongera amasomo yige neza azabashe kugira ubumenyi azakora afite ubumenyi buhagije ubwo itangazamakuru ryacu ryavuganaga n'umukozi w'akarere ka Ngoma ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Madame Marie Glorieuse Mukanyirigira ukuriye ikibazo cy'uyu muturage maze tukamubaza icyo biteguye kumufasha yadutangarije ko bagiye kurebera hamwe icyo bafasha uyu muturage tujya tugira gahunda yo kwigisha abana b'urubyiruko imirimo bitewe n'ibyo ashaka akunda ubwo rero turavuga tugirabona tugiye no kubakira umuntu utishoboye tumushyira muri gahunda zose bareba ko nta mwana utiga tukareba ko nta muti ibyo bintu byose ibyo byose tukareba ibibazo byose afite rero numva n'ubundi nituramuka tumaze kwemeranywa ko ari byo tujya kuri urwo rutonde ibyo bibazo byose tubivana mu nzira ariko cyane cyane tugakangurira kwiyigira uyu mwari aravuga ko ubushobozi buke bw'umuryango we aribwo bwamukuye mu ishuri akabasaba ubufasha ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma kugira ngo yihugure mu masomo y'ubumenyi ngiro Gatera Alphonse BTN TV Iburasirazuba bw'u Rwanda Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye nikubwiye impamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma Wikwisondeka nawe watunga televiziyo yawe rutura nonaha jewe wowe gute mabuja uzi kuramutse wishyuye na mopeyi wampesha amahirwe yo gutsindira imodoka maze ubundi ibyo utumije bikakugeraho neza kandi vuba sinakubwiye Nunze mbabwire hari impano nyinshi muri promo yabivamo motima hari imodoka ebyiri za Volkswagen T-Cross ama miliyoni ama moto televiziyo za rutura n'ibindi byinshi sha momo pe wihesha amahirwe niba uri umucuruzi kangurira abakiriya bawe kwishyura na momo pe utsindira ibihembo buri cyumweru kandi akanyenyeri 182 akanyenyeri 16 urwego winjire muri promosiyo Umubare wacu ni 9 igisobanuro cy'umwataka ifoto yacu igusigira urwibutso mu birori byawe yahukwe anniversaire bridal shower inama n'ibindi nguhitiyemo 9 image studios ngo bagufashe gukesha ibirori byawe bizahore bihanze muri 9 image studios bakwandikira ku mipira mu buryo bwose ibigombe amakaramu gukora ibitabo kwandika ku ngofero umwihariko ukaba ifoto bagufotorera muri studio ugahita uyitwara ngwino wihugure gukora live streaming
fotografi, gutunganya filime ndetse na social media management. Wadusanga muri santre y'abatsinda ku cyapa cya taxi ahazwi nko ku isete ya Giheka. Hamagara tukurangire kuri 0 7 2 8 8 91 91. Nine Image Studios. Your image will stamp your heart. Kigali Tents Tech. Abanyamwuga mu gukora amahema y'ubwoko butandukanye bitewe n'uko mubyifuza, nk'amahema atwikira imodoka igatandukana n'izuba n'imvura, akoreshwa mu birori nk'ubukwe n'ibindi bitandukanye, amarido yo muri tents, imitaka yo muri jardin na tents nziza zo kuganiriramo wakoresha muri business yawe, tutibagiwe n'ububiko bw'amazi buzwi nka bladder. Abo mu bukerarugendo namwe, Kigali Tents ntiyabibagiwe kuko tubakorera amatenti yo gukambikamo mu bipimo bitandukanye. By'umwihariko kandi tugusanira amahema yangiritse mu buryo bwa kinyamwuga. Dukorera Kimisagara kuri Kiliziya Saint Pierre. Waraduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri 0788 914 308. Kigali Tent Tech, we are the leading tent designer. Karere ka Nyagatare mu murenge wa Rwimiyaga barasaba ubuvugizi uko bahangayikishijwe ngo n'ubujura bwadutse bwo kwiba cash power za Bohemi ngabo nziza. N'abaturage batuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Rwimiyaga mu kagari ka Nomo bakomeje gutabaza biturutse ngo ku bujura bukabije bukomeje kugaragara muri aka gace nk'uko abatwaganyire babidutangarije. Umudugudu wa Kimara batuzaniye imirasire kugura 10 n'amafaranga 500. Niyo ya mbere yabanje gusohoka hano. Ubwo bayizanye umurasire na karadiyo n'agatoroshi kumuka. Ubwo rero bakaba barantwaye kashipa. Barwara akaradiyo n'agatoroshi. Bakinguye ari kumanywa. Barwara ibishyimbo. Baraje bakingura urugi barayicomokora baja mu cyumba, ubwo barayijana bayijanye barayibatesha, ariko kugeza nabuno ubujura burakomeje. Ntago ari ibyo gusa, n'ibindi byose bari kutwiba mu mazu, nta kintu bari kudusigira. Bakomeza bagira icyo basaba ko bakagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi kugira ngo ubu bujura bushobore kuba bwahashywa. None tukagira ngo mudukorere ubuvugizi ko basigiye umurasire wonyine ukaba warabuze n'umumaro, n'akabona baciye wumve ko abantu baje ari abagome baje kumemukira, akabona ko abari agaciye kugira ngo azabona iyindi fashipa ngo nshyiremo, ariko aho bagataye narakabonye. Noneho urwa ngo batwaye agafasheti, igifasheti cy'inyuma barakijugunye aho bayimeneye kandi ifasheti narakibonye, akimbere ngira ngo niko batwaye. Kasi nyenye nyine bamaze guhemukira badufasha, wenda tukareba ukuntu twagira, wenda bakaduca makeya ariko tukacara bakaduha kashipawa. Icyo nsaba nanjye nkaba umuntu nk'abandi, icyo nasaba ubuyobozi ni ukudukurikiranira, ubuyobozi bukaba bwagerageza kuducungura umutekano. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni, twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare ndetse n'ubw'uyu murenge wa Rwimiyaga ku cyo baba bagiye gukora kugira ngo ubu bujura bushobore kuba bwacika ntibyadushobokera. Iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Rwimiyaga. Naho ubuyobozi bw'inzego zibanze mu murenge wa Cyabingo bwagaragaje ko umuturage witwa Flavier wavugaga ko yishinguye akaba arwariye mu kigo nderabuzima yabeshyaga ko inyamaswa basanze yishe ngo ari inturo aho kuba ingwe. Amakuru y'uko Flavier ngo yarwanye n'ingwe yari igiye kumurira inkwavu akayica, yasakaye ku mbuga nkoranyambaga mu mpera z'icyumweru gishize, yumvikana asaba ubufasha ngo ashobore kwivuza aho yakomeretse, aho
naho rero uyu mugabo w'imyaka 26 yavuze ko yarwanye n'igisimba cya mbere akacica akazana icya kabiri nacyo bagahangana kugeza akishe. Inzego rero zibanze mu gace atuyemo zigaragaza ko uyu mugabo atahanganye n'ingwe nk'uko yari yabitangaje, ahubwo ngo ari injangwe yishe yari yarangiza akavuga ko ngo yishe ingwe ngo yari igiye kumurira inkwavu. Ni byinshi biduha ibyishimo mu buzima, ariko nta kiruta umunezero wo kubona abuzukuru ukazabaraga ubuzima bwiza n'amagara mazima, kandi by'umwihariko ukabatuza guhitamo neza. Rwanda Farm irabashimira imyaka 40 tumaze tubaryamisha kuri matara z'umwimerere kandi ziramba. Mwarakoze kurambana natwe. Rwanda Farm, le paradis du matelas. Rwanda Farm, matera nyarwanda. Ngiranga umukate arimo gupiga arimo arapiga ibiteko birasimbuka derenge ifi simbuka mu mesa iramusuzugura ifi ya mwangira ifi na mucitse arayitetse kumba hanga hari ndi ntiti yabonye ko byamucanze inyabya hakurya derenge hanga hi ntiti iramuyibangarizwe nabake imuha sauce tomate ya chico asukanga mu musosi wose urafata sasa kunanga isosi saneza ifashe na humuri tukura derenge ifi rigarura yabonye birenze nayo irigarura maze ifiritumba guza mu isosi yemera gutekwa bayiryoye. Hehe no guhendwa n'ibirungo, igure sosi tomate ya chico ikozwe mu nyanya z'umwimerere, igura amafaranga 50 gusa, urayisanga amaduka yose akwegereye mu gihugu. Sosi tomate ya chico yoherwa n'ifunguro ryawe. Wahoze wifuza ko umukinnyi wa filime wabigize umwuga, ku mwanditsi wazo cyangwa kuziyobora, gufata amashusho no kuyatunganya, gukora urumuri no gufata amajwi, ntibikikugoye kuko Igicumbi Cinema Center bagushyize igorora. Bagutegura amahugurwa y'ibyumweru 2 cyangwa se masterclass azagusanga aho utuye maze ugakabya inzozi zawe. Wize uyaza, iyandikishe. Wo utuye Muhanga, Ruhango, Nyanza, Huye, Karongi, Musanze, Rubavu, Nyagatare, Kayonza n'umujyi wa Kigali, hamagara 0788 54 58 31. Mwadusanga ku Muhima House Tigo imbere ya Station Mereze. Impano yawe, umwuga wawe, iterambere ryawe. Ashaka tukomereze ko yari kuvugwa hanze y'u Rwanda, aho ihuriro riharanira iterambere ry'abarimo mu gihugu cya Zimbabwe ryatangaje ko imishahara y'inica n'ikize bahembwa iri gutuma abarimo benshi bagera ku 128 bapfa buri kwezi bazize inzara, guhangayika ndetse na karande y'ubukene. Umuyobozi w'ihuriro ry'abarimo yemeje ko habarurwa byibuze abarimo 2 bapfa buri kwezi muri buri karere ka Zimbabwe. Igihugu rero cyazahajwe n'ubukene kigizwe n'uturere 64 nk'uko tubikesha ikinyamakuru cya New Zimbabwe. Ni mu gihe kandi abagera ku 536,636 bo bari gupfa buri mwaka. Abarimu bavuga ko batishimiye imibereho yabo by'umwihariko igizwe n'ubukene bukabije ndetse n'ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe bikomeje kuba uruhuri. Ibindi bibazo bikomeje guterwa n'ubukene
bukabije mu barimo muri iki gihugu harimo ubwiyongere bw'abiyahura amakimbirane y'urudaca mu miryango ndetse na za gatanya nyinshi bivugwa ko rero iki kibazo cy'umushahara y'abarimo muri Zimbabwe cyafashe indi ntera guhera muri 2016 ku gihugu cyagaruraga ikoreshwa ry'idolari icyo gihe imishahara yabaye mito cyane iva ku madolari 540 ibasha kugera ku ijana yonyine no mu bihe bya COVID rero ngo icyorezo cya COVID-19 hari byinshi cyangije muri kiriya gihugu cya Zimbabwe. Tukiri hanze y'u Rwanda, Perezida wa Turikiya yatanze umuburo kuri Israheli avuga ko niba ngombwa igihugu cye gishobora kwinjira mu ntambara Israheli n'umutwe wa Hamasi mu gihe Israheli idahagaritse iyi ntambara yatangiye mu kwakira muri 2023 yabitangaje ku munsi w'ejo mu nama yamuhuje n'abanyamuryango b'ishyaka rye riharanira ubutabera n'iterambere aho muri 2020 Turikiya iyobowe na Erdogan yagiye iha ubufasha bugiye butandukanye harimo kohereza ingabo mu gihugu cya Azerbaijan mu ntambara imaze iminsi 44 yatewe no kutumvikana ku bibazo k'ubutaka hagati ya Armenia ndetse n'akandi gace ndetse yanohereje ingabo muri Libya mu rwego rwo gushyigikira guverinoma ya Libya yemewe n'umuryango w'abibumbye ubwo yari mu ntambara y'abenegihugu. Erdogan avuga ko rero ko bagomba kubigenza kuri Palestine kugira ngo intambara ibe yahagarara. Chers parents, dear parents, nyuma yo kumenya ko umurage nyawo kuri umwana wawe ari uburezi, Destiny International School yiyemeje kugushyiraho ishuri ryujuje ibisabwa byose haba mu Rwanda ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Aho muri Destiny International School batanga uburezi mu ishuri ry'incuke pre-nursery na nursery, aho hose mu rurimi rw'Igifaransa, ndetse no mu ishuri ribanza primary school bagatanga amasomo mu rurimi rw'Igifaransa n'Icyongereza. Muri Destiny International School bigisha muri sisteme mpuzamahanga y'uburezi y'Abongereza izwi nka Cambridge na sisteme y'uburezi y'Ubufaransa n'Ububiligi, aho umwana uharangije ashobora no gukomereza amashuri ye mu mahanga nta bindi byangombwa asabwe. Muri iri shuri uretse gutanga uburezi bufite ireme kuko rifite abarimu mpuzamahanga bafite uburambe muri aka kazi, banigisha umwana wawe mudasobwa yisanzuye kuko bafite computer room yagutse n'ibikoresho bihagije. Aha kandi bagira icyumba abana bato bashobora gufatiramo ikiruhuko bitabaye ngombwa ko bataha iwabo mu rugo kuko banagaburirwa kabiri ku munsi. Bafite na sale nini abana bashobora kwidagaduriramo mu gihe bategereje gusubira mu masomo yabo. Destiny International School iherereye ku muhanda uri munsi ya Feruje zo kuri Sopetrade ujya mu Kiyovu na Rwandex uva peyaje, ni iruhande neza rwa station ya Engine. Ku bindi bisobanuro wanabahamagara kuri 0788 639 3245. Mbega ibitangaza, mbega ibitangaza! Iki giterane cy'imvura y'ubuhanuzi n'ubyutsi, Prophetic Rain and Healing, twateguriwe n'itorero Soul Healing Revival Church, ntikizagucike! Kuko kizayoborwa n'umushumba mukuru waryo ufite impano yo gukiza abantu no kubohora ababoshye, Papa Prophète Claude Ndahimana. Tuzaba turi kumwe kandi n'abaramyi mwakunze Soul Healers. N'ikibagabaga ku muhanda wa Kaje 356 umanutse hepfo y'ikigo Kigali Christian School. Ku itariki ya 2/24 guhera saa 2 za mu gitondo, ku itariki ya 3/24 guhera saa 8 z'amanywa, no ku itariki ya 4/2024 guhera saa 9 z'amanywa. Kizaba cyaho live imbonankubone kuri Zoom no kuri YouTube channel ya Prophète Claude NTV. Andi makuru yasange ku mbuga nkoranyambaga za Prophète Claude. Waraduhamagara kuri 0788 31 51. Muze twakire ibitangaza, gukira indwara n'ubuhanuzi mu giterane cy'imvura y'ubuhanuzi n'ububyutse, Prophetic Rain and Healing. Hallelujah.
Makuru yacu reka tuyakomereze ku mutumirwa nk'uko mwari mumenyereye n'ubundi umutumirwa ngiye yahagarutse ku wa mbere ku wa gatatu no ku wa gatanu ntabwo rero ndi ngenyine muri studio za BTN TV ndi kumwe n'umutumirwa aho wagiye kutuganirira ku buzima mwiriwe neza neza Paula umeze ute imeze neza Latifa banege turakwakiriye makuru yo ku isaha y'isasaba aho uje kutuganiriza ku ndwara imaze iminsi iri kuvugwa hano mu gihugu ndetse no hanze yacyo aho rero ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC cyatangaje ko indwara y'ubushita bw'inkende izwi nka monkeypox cyangwa se mpox yamaze y'ubushita ni indwara bwoko cy'indwara ifata gute nkawe wabikozeho ubushakashatsi ngira ngo abantu benshi badukurikiye bifuzaga kumenya byinshi kuri iyi ndwara ese indwara ifata gute n'indwara bwoko ki urakoze cyane Paula ngira ngo nkuko muri kubibona wabivuze neza ni indwara y'ubushita cyangwa se indwara yitwa monkeypox ni indwara ibabaza kandi ni indwara iryana hariho n'igihe bigera igihe kaba n'ubundi yakwica iyi ndwara rero ni virusi yayo yavumbuwe mu 1958 mu gihugu cya Denmark yashakorewe ubushakashatsi mu ngugeza ari zirimo muri laboratwari barimo barakora ibijyanye no kuba bamenya iby'iyo ndwara umuntu wa mbere rero yagaragaweho ni umwana w'amezi 9 muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu 1970 iyi ndwara ya mpox cyangwa se monkeypox ishobora gukwirakwirwa hagati y'abantu ubwo ni abantu n'abandi cyangwa se inyamaswa n'izindi cyangwa se kuva mu nyamaswa ijya no mu bantu hari igihe rero nk'uko bivuze ngo imaze iminsi nanone igaragara mu bihugu bitandukanye imaze iminsi iri mu gihugu cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo aho mu mpera z'ukwezi gushize nuko nguko turimo hakomeje kugaragara abantu benshi bagiye bandura iyi ndwara batangira guhabwa ubufasha n'abaganga hanyuma Latifa ubundi iyi ndwara yandura gute abantu benshi bari kubyibazaho yabifata gute kugira ngo nabo babashe kuba bakwirinda yego iyi ndwara yandurira reka navuga wenda mu matembabuzi ni indwara yandurira mu kuba wenda abantu bahuje amatembabuzi cyane cyane abantu bari kumwe baganira nimba umwe muri bo afite iyo ndwara ya monkeypox nubwo igaragara ku ruhu ariko inyura mu matembabuzi y'umubiri ishobora rero kwandura mu buryo bw'imibonano mpuzabitsina ishobora kwandurira hagati y'abantu basomanye ishobora kandi kwandura mu gihe wowe ushobora gusuhuzanya n'umuntu ufite iyo ndwara ya monkeypox kuko nimba yirwaye turaduheri wabonye ku mubiri tuza kuba tunini tugahinduka n'ibisebe nitwo turi transmissible nitwo tugenda n'undi dukwirakwiza iyo ndwara rero mu gihe wowe uri kumwe n'umuntu wasangiye n'umuntu wahoberanye n'umuntu wasomanye n'umuntu waryamanye n'umuntu utikingiye ufite iyo ndwara ya monkeypox nayo byanze bikunze ushobora kuba wayandura ibimenyetso byayo rero ugira ibiheri byinshi ku mubiri ariko ibiheri binini cyane ku mubiri wawe biba bigaragara biraryaryata ikindi kandi bifata mu myanya ndangagitsina bifata ku ruhu inyuma bitangira ari ibiheri bitoya bikaza kuza kurangira ari ibiheri binini cyane biza mu maso biza mu biganza ku mubiri wawe hose nta na hamwe bitinya kandi biraryana Paul ngira ngo ibi bintu biraryana kuko biba biri ku ruhu rwawe biba biri kugenda n'ubundi bikuzonga umubiri wawe ibimenyetso rero bindi nyuma yuko ibigaragaza ko ufite iyo ndwara n'ubundi ugira ikibazo cy'umuriro cyane ugira umuriro mwinshi cyane ukababara ugacika intege ukavunagurika mu ngingo umutwe ukakurya cyane mbese ubuzima bwe ntabwo buba bumeze neza ni ukuvuga ngo iyo wamaze kwandura iyi ndwara hakurikiraho kuyirwara virusi yayo nk'uko nabivuze igenda mu matembabuzi abantu rero bahuza umubiri bafite iyi ndwara byanze bikunze ukunda kuba nawe wagira gute wagira indwara nyuma yo kugira ibiheri ku mubiri kuvunagurika mu ngingo kurwara umutwe gucika intege no kugira ikibazo cy'amasazi umubiri wawe ukunda kuba umuganga agupimye asanga nawe ufite iyi ndwara ya monkeypox watubwiye ko iyi ndwara mu Rwanda nayo yari ihari ari indwara ikunze kugaragara mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ese ku Banyarwanda aba bayanduye bagera kuri babiri byagenze gute kugira ngo iyi ndwara ibe yabageraho
abanduye iyi ndwara nk'uko nubundi byatangajwe n'impuguke mu buzima ni abantu babiri umugore n'umugabo aba nubundi batuye bakora ubucuruzi bwabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bakorera ingendo zabo umunsi ku wundi aha kandi muri iki gihugu cya Kongo niho hari kugaragara nanone iki cyorezo kimaze iminsi gica ibintu aba rero nubundi nk'uko byatangajwe na RBC uyu rero ni Dr. Edson Rwagasore yatangaje ko ababonetse ari umugore w'imyaka 33 ndetse n'umugabo w'imyaka 34 batuye bakora ubucuruzi bwabo ariko bakabukorera n'ubundi mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mbibutsa ko n'ubundi iki gihugu kimaze iminsi cyaribasiwe n'iyi ndwara y'ubushita Hanyuma Latifa abantu benshi bari kwibaza si indwara uramutse kugezeho ni koko iyi ndwara uramutse uyirwaye yabivurwa ikaba yakira ku bijyanye no kuba ivurwa ku muntu wayirwaye umuntu uyirwaye ashobora kuba yakira yego ubundi indwara y'ubushita ntabwo yica abantu benshi cyane ugereranyije n'izindi virusi ariko irandura cyane ikagenda yihuta abantu rero bayirwara umunsi ku wundi bahabwa imiti nk'uko kugira umunaniro kurwara umutwe kuvunagurika ziriya buriya bushita bwo ku ruhu byose bigiye bifite imiti igiye itandukanye umuntu n'ubundi ahabwa bitewe n'ububabare afite ntago ari ya ndwara uvuga ngo umuntu arashyirwa mu bitaro bamuzirikire yo gihe kirekire oya muganga wawe akuvura bikurikije nuko wowe urimo kugenda ubabara kurwa kwa umaze kwandura iyi monkeypox cyangwa se mpox ushobora kwirwara hagati y'ibyumweru bibiri ndetse n'ibyumweru bine ubangu hagati y'ibyumweru ndetse n'ukwezi ariko ugahabwa imiti n'ubundi ijyanye n'ikintu worwaye nk'amantibiotike ama painkiller bigabanya ububabare umutwe gucikagurika kugira isesemi kubabara ku ruhu nk'uko umuntu afite ibisebe bitangira ari ibintu by'ibituri bigahinduka ibisebe bikongera bigahinduka nanone umubiri ukongera garuka iyo miti rero niyo uhabwa umunsi ku wundi ngira ngo ababonye uko bayivura hari imiti yo gusigaho hari niyo kunywa igabanya umuriro n'ububabare bwa hato na hato ariko ni indwara bavura igakira kuko yandurira ahantu hahurira n'abantu benshi kuramukanya gusuhuzanya gusangira amatembabuzi kuryama n'abahuje ibitsina usanga n'ubundi yihuta cyane ikaba yagera ahantu hirya byihuse ariko ni indwara n'ubundi ivura ivurwa ikaba yakira vuba uhereye mu 2022 hirya no hino ku isi hakomeje kugaragara ibihumbi by'abantu bagiye barwara iyi ndwara y'ubushita ku mugabane wa Afurika ariwo ukunze no kuzana none cyane imbere waje kugaragaramo abarwayi benshi by'umwihariko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko nabivuze n'ubundi haruguru Kongo rero yari ifite abarwayi benshi aho rero bashobora kuba bajya no mu 111 bagaragaweho iyo ndwara y'ubushita bw'inkende mu gihe rero abo yahitanye ari abantu 445 gusa nubwo indwara idakunze guhitana abantu cyane izahaza benshi bayirwaye ari nayo mpamvu abaturage basabwa kugera gute kwirinda ikwirakwizwa ry'iyi ndwara uramutse ubonye ko uyirwaye jya kwa muganga ugahabwa imiti kugira ngo uhagarike kuba nawe wakomeza gukwirakwiza iyi ndwara Ni rangura koze cyane Latifa njye none bose bayakurikiye amakuru babashije gusobanukirwa mwumvisha imenyetso by'umuntu yirwaye mwumvisha aho yandurira ari nako mukomeza kwirinda aho mutuye cyane cyane abantu baturanye na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kwirinda yaba mu ngo zanyu ku mashuri mu masoko kuko buriya akenshi ubusanga utamenya aho ushobora guhurira yo nayo Latifa rero wakoze cyane kuza kudusa sangiza kuri indwara y'ubushita abantu benshi batari bari kumva neza bumvaga bati se biri kuza gute biri guturuka he ngira ngo umuntu wese ukuri warukurikiye amakuru yacu yabashije gusobanukirwa birambuye wakoze cyane rero Latifa banegiye kutugezaho byinshi kuri indwara nanabashimira mwe mwese mwe mukurikiye amakuru ya BTN TV nshimira cyane Eve iradukunda bari kumfasha kugira ngo aya makuru abagereho 5/5 naho njyewe ndi Marie Paul niyo nkuru